bakunzi bacu bakunze iburibwa rwacu kuri ganza ndetse no kuri tsinda twongere tubasuhuze aho muri hose abari mu rwanda tubasuhuze kandi twishimire uburyo mukurikira ibiganiro byacu uburyo mwakoze sabusikurayibi layike ndetse na sheya turabasabye kugira ngo mukomeze mu bikore nyine dukomeze twungurane ibitekerezo dukomeze dusaranganye ibiganiro byacu tuba turi hano kugira ngo tube umwe kandi duhurize ku kintu kimwe si ngombwa ko twahuriza kuri kimwe burya ubu ushobora kuba ufite ibitekerezo bitandukanye n'ibyacu ariko turakwakira dushima imana rero kugeza iyi saha n'iyi turinzi namwe ndabashimira yuko kandi nanashimira imana cyane ko yabampaye abankurikira uwo ari wese nkurikira imana umugisha kuko hari icyo iba yamuzaniye kugira ngo ankurikiremo ndashimire abanyarwanda rero bari hano imana igenda itugerezaho ubutumwa bwayo bwinshi bwinshi baraturwanya bakaza bakaturwanya bakadusereza bagakora ibiki kandi ubwo Imana ya leta itambutse bituma dore mugende mu mvura iya muntu bari guserereza icyo ari kubabwira abakunzi bacu rero turi ku nsinzi kandi turi kugana ahantu heza ahubwo dukomeze tujye ku mavi dusenga ariko vurema noneho kuvuga wamagana ikibi genda uvuge ukuri kandi ujye hariya udusengero unanasenga unanakomeza unanagire gute ariko ntugapfe kurebera gusa aho ujya unanasaba impanuka intange nk'imbaraga zo kugira ngo uru rugamba nanjye nurwanye abacuzi bacu rero bakunze guha ukuri Ganza ndetse no kuri tsinda tuba turi hano rero kugira ngo tuvuge tuti twungurane ibyo bitekerezo ku manteri zanyu abari mu gihugu rero ndetse n'abari hanze yacyo mukomere cyane rwose turabakunda iyo turi kumwe iyo twungurana ibitekerezo ni ubufasha ubwo aribwo bwose mutugenera mu rugamba turi kurwana urwo aribwo rwose abantu bari kurwana urugamba rwinshi abanyarwanda abanyarwanda bari kurwana urugamba rwinshi iki kiganiro tugikoze tuba tugikoze umunsi umwe wenda tukagishyiraho ku bukeye twagikoze ku munsi bibuka cyangwa se hari isabukuru ya kizito mihigo kizito mihigo mbona harimo urugamba rwinshi cyane mu bya kizito mihigo rwose ariko buri buriya kizito mihigo rero buriya yari umuntu ureba cyane yari umuntu ugira ugerageza gukandiriya akareba akavuga ati ibi bintu n'ibi n'ibi gusa ariko ikintu cyaba kibabaje muri bintu ukurikije uru rugamba bari kurwana hari umuntu bita hari umuntu abonye ku makomantere menshi njya nkunda gukurikira barasasheho meza cyane rekomantere nabonye iyo umuntu bita agatebo ukaba ibintu byo kwa kizito biri kubungubu na pesi mbera kure iwe biriya bintu bibaho biba ari bibaho biriya bintu yavugaga bibaho ugasanga hari igihe nyine ashobora kwinjiramo gutyo hakaba nk’abantu baruvangavanze nyine bakabivangavanga bamwe batimitswe n'ibingibi gutya na gutya ariko urwo ni icyo ntekereza hariya ya crode tubiriya bintu bya nuza bya kizito ibi bintu birya ikintu bitukuri ukuri n'ikinyoma buri kinyoma kiraguruka pirurururu kigenaho amashara y'umuki iyo uyatwitse araguruka agashya bya yamara gushya rero iyo ageze nkahari aragurumirana ariko ukuri kugenda gucengera nk'umuriro wo mu mvura umuriro wo mu mvura iyo uhuye n'urwiri ugenda utwika urwiri rwo hasi gake gake ugenda winjira gake gake mu gihe ikinyuma kiba cyagurutse cyarenze iyo ikinyuma kigurutse rero kirenze iriya kwa kuri kugenda kuri kuriguhinguka ni wa muriro rero wo mu ki mu mashara uraguruka ariko wa muriro waciye hasi ugenda ukinjira uwinjira winjira winjira ukagira ugahinguka ugahinguka umuriro wo mu mashara warenze binturero rero ntago byari byose bizatinda kugira bizatinda kugaragara e nicyo kintu mbibona kuko ikintu twemera buriya ubutumwa ubutumwa bw'imana twakundaga indirimbo za kizito mihigo tukakunda indirimbo ziki kandi henshi mu Rwanda mu bigo by'amashuri na KMP niki n'ibiki byinshi cyane ariko iyo fpr mupfubiranye aho gatoya nyine ibintu byawe byose ishaka kubigira zeru ishaka kubigira zeru biriya rero burya ikirimo umwuka w'imana byanze bikunze hari icyo kigaragaza hari n'ukuntu kigaragara nyuma ukazasanga hari icyo byatanze burya ntabwo abantu bakwirwa babi ukuri kuzagaragara kandi gutsinde kuri ibi bintu Nagiye mbivuga rero ko twagendagara abantu babona kizito kenshi ariko burya umuntu urimo umwuka w'imana iyo atabarutse hari ikintu kigaragara ko gihindutse ari ibyo ubona bigiye bihindutse ngira ngo twarabonye ku isi cyane hano hano mu rwanda haba ari hehe buriya nawe hari ubutumwa bwe bwongeye no kumenyekana ntabwo twakurikira tuyakize ito n'indi tumwe yatangazaga hari n'icyo byahinduye cyane hari n'umuntu twigeze ubwa ntabwo ati twubake izito yapfa ni benshi cyane tuganira byagenze kuri we yumva nyine ukumva ko ibyiyumviro n'imitekerereze y'abantu byahindutse n'uburyo kuba barebye barebye samuwe ahantu nyine harebwe n'ahantu hatavuga ati burya ibishyamba ntabwo ari iryero ni ukuvuga rero burya ntibyamiye ngo byaba biravuze ngo kumena igipimo ugamije kugabanya ubushyuhe kandi aricyo cyagufatiraga umuriro ntago twagakwiriye kwirwa ku muntu kuko ngo yavuze ibi nibi twagombye kumva umuntu ibyo yavuze twabona ko ibintu yavuze yabitewe n'uburwayi twavuga nka tugusayidire twabona ko yabitewe n'ukuri afite kandi ukumva ubukuri kandi ukanagukurikira ndetse mukanagana ukavuga uti ukuri hari icyo twatugezaho twese muri rusange kugira ngo tubashe gusananirana no gutahiriza umugozi umwe si ibyo ngibyo byose kizito ni uko nguko ariko abari kwiruka mu bye bose nyine reka dusenga imana dusenga imana hari icyo izakora kandi ikazagira ikizafasha abanyarwanda abanyarwandakazi aribo bakunzi bacu bakunzi ba kizito n'abandi bose bakirisitu bavandimwe kizito yaririmbaga ikintu cy'ubukirisitu cyane cyane yaririmbaga ikintu cy'ubukirisitu ndetse akanaririmba n'izindi nirimba ubona zihuza imitima imitima y'abantu bakizito yari umukirisitu arafu ubona ko ari n'umuntu uri kiritive cyane ari umuntu aho wakagombye no kugeranya ndetse n'umunyapolitike nubwo wo kuba ari kuko yigishaga ibintu byiza cyane buriya rero aravuga ngo ntabwo ushobora gutangaza ubutumwa ngo kandi nguri iki nguri umukilisitu nguri umupadiri nguri iki ngo hari ibintu utakagombye kwinjiramo mu bintu bya ikizima burya politike tugomba guhorana ni politike y'ukuri ntabwo uzabona abantu barengana cyangwa ubundi nta bumwe n'ubwiyunge cyangwa ubundi nta kintu utinya kubivuga ngo nguna kwinjira ngo mu bintu bya politike si ibyo ni byo zurumva bibaho noneho iyo utangiye wigisha abantu n'ubundi ni uko babyigisha ahubwo babigorororika ngo ndashaka kugenda nk'uko yagendaga eeeh murwanya akarengane nko kurenganya n'ibiki burya n'ubundi kandi uba ubona uri kubivuga kubera ko ubona ko nyine hariho akarengane ariko hagombye noneho kudenonso ukavuga ubertoma nk'uko yasuya yavugaga ati rwose yah buriya kuzirikana kizito mihigo cyane cyane buriya mu buryo nyabwo mbonangewe icya mbere ni ukuzirikana ijambo rye ni ukuzirikana ibyo yigishaga abantu ni ukubyizirikana ibyo yigishaga abanyarwanda ni ukuzirikana ibyo yigishaga isi yose ni ibyo buryo bwiza kuko burya ni nk'ibi ngibi nka yezu kirisitu kugira ngo uzirikane yezu ni uko nyine uzirikana ibyo yaguze ibyo yazize n'ibyo yasabye abantu ati mugende mwigisha amahanga yose bazemera muzabatize mugende mwigisha ijambo ryanjye” buriya mugu akora ibya ibi ni n'ibi kizito rero nabo yagiye yigisha ubutumwa bw'amahoro ntigeje yigisha amacakubiri yigisha guhuza abanyarwanda ariko igihe ugasanga abantu bafite ibibazo gutya gutya hirya gorusha duruwate ariko bitwaje kizito kizito rero kumukunda ni ukugira urukundo ni uku tekereza cyane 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 ku byo yasize avuze hari ikintu rero uza kugarukaho cyane ku muntu w'ishumiye rwose ubu ngubu ufunze ndibuze kugira ashumiye nayo twagombye kuyizirikana aho uri buri wese eee ndibuze kuyigarukaho neza buriya rero twagiye tumumenya kenshi hari ahantu ba mwumbaga turiya ni intore buriya nigeze gute ariko ngira ngo urupfu rwa kizito hari ibintu byinshi byinshi rwasembuye hari ibintu byinshi mu by'ukuri rwasembuye pe mu buryo bugaragara hari n'icyo bya mbega nta wakwifuza ko umuntu apfa byababaje abantu cyane ariko nibura buriya hari ikintu byagiye byerekana hari ubutumwa harimo abataramumenye batari bamuzi muri icyo gihe muri ubwo butumwa bwe binarumama bumvise ko yatabarutse baza gukurikira neza ubutumwa yagiye asigira abantu yagiye amenyera abantu yagiye amenyera isi biriya bintu rero birababaje ariko nanone ikindi kintu kibabaje cyane ubona ni uburyo niba yarabayeho ku isi agatanga ubutumwa ubu tugira amahirwe ntabwo tukiriho ngo tuzasoma ubutumwa mu bitabo by'imizingo tuzabusoma hehe ubungubu nibura nta hantu tuzajya kubushakisha ubutumwa mwiza rero waraza kuri YouTube akavuga agakora videwo akayishyiraho ngaho ikazenguruka isi yose buri wese uyishatse ayireba Ariho ukibaza biriya bihangano bya kizito ngewe buriya vurema ngenga uyu muntu ufata ibihangano bya kizito ku buryo ushobora kuza ukabifata wamara kubifata washa kugira ngo ugire bakenda kukubitiraho inkoni ukabona ko rwose biriya bintu byo gufata ibihangano bye ukaba utabasha kubikoresha ni ukuvuga ngo birabihanga bye byakwiye kugenda ku isi hose nk'ubutumwa uwo ari we wese ubicuranga bikaririmbwa bikagira gute ntago rero bigikoreshwa ntekereza ko hano urabona yari umuntu ubashywe cyane kizito mihigo wazengururaga mu magereza hirya no hino hirya no hino agenda yigisha ubwo ariko si ubungubu ko yigishaga indirimbo agenda indirimbo ze ziraririmba se ibi bya ntobyagombye kugerwamo uruhare runini na Kiliziya gaturi kanayo ikareba ikavuga iti umuntu ni umukirisitu wacu ndetse igaharanira yuko ibyo yigishije nabyo byagera mu bakirisitu muri rusange nibyo rero tuba tuvuga ku kintu cy'igihangano cye rwose tuyisabira abantu bafite ibihangano byo rwose babire kure bigere mu bantu abantu babigere babikwirakwize ubwo butumwa bugende bukwirakwira hirya no hino ubwo yagendaga atangaza ubwo yagendaga avuga naho gupfa abantu kuba bapfa kuba bamukunda ibyo by'abana ariko ikigaragara byanze bikunze buriya bina bizarangira hari iki narabivuze kandi bwongere mbigarukeho hari umuntu uzagira hari umuntu uzahasembera byanze bikunze ariko utari mu kuri utari mukuri ntabwo kizita ari umuntu wavuga ko ari umuntu usanzwe utari mu kuri byanze bikunze ibye bizajya hanze pe kandi uko bizagenda kose ukuri kuzatsinda nk'ibi bihe rero muri iyi mpande turimo ntawe ushobora gusibanganya amateka ushobora kuba warabwira umwizerwa uvuga uti nzare ko umwizerwa aza noneho nkamubwira mwizerwa akazagitanga ari igice ariko narakibwiye nk'abantu batanu baba andi batanu rero ushobora kugitaha ariko abandi bakagitanga uko uko uyakiguha ayitegisiteruma ntabwo abantu bose banganya ukuri mubaburana ari babiremwe abayigiza nkanariko ibyo ari byose bizagira tugumye rero tumuzirikane ariko tunazirikana iki ijambo rye yasize avuze kizito mihigo rero buriya yari umuntu ejo ureba cyane yari umuntu ugira ugerageza gukandiriya akareba akavuga ati ibi bintu n'ibi n'ibi gusa ariko ikintu cyaba kibabaje muri ibi bintu ukurikije uru rugamba bari kurwana hari umuntu bita hari umuntu abonye ku makomantere menshi njya nkunda gukurikira barasosho meza cyane rekomantere nabonye umuntu bita agatebo ageranya ibintu byo kwa kizito biri kubungubu na na pesi mbera we iwe biriya bintu bibaho biba aho bino bintu ugatebuke yavugaga aho bibaho ugasanga hari igihe nyine ashobora kwinjiramo gutyo hakaba nk'abantu baruvangavanze nyine bakabivangavanga bamwe batinitse ni ibingibi gutya na gutya ariko urwo ni urugambari kucyontekereza hariya claude turiya bintu bya nuza bya kizito ibi bintu birya ikintu bitukuri ukuri n'ikinyobakinyobakiragurukapirurukigenaho amashara y'umuki iyo yatwitse araguruka agashya bya yamara gushya rero iyo ageze nkahari aragurumirana ariko ukuri kugenda gucengera nk'umuriro wo mu mvura umuriro wo mu mvura iyo uhuye n'urwiri ugenda utwika urwiri rwo hasi gake gake ugenda winjira gake gake mu gihe ikinyuma kiba cyagurutse cyarenze iyo ikinyuma kigurutse rero kirenze iriya kwaka uri kugenda kuriguhinguka ni wa muriro rero wo muki mu mashara uraguruka ariko wa muriro waciye hasi ugenda ukwingira ugwingira winjira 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 ukagira ugahinguka ugahinguka umuriro wo mu mashara warenze ni ibintu rero ntabwo ibyo ari byose bizatinda kugira bizatinda kugaragara ngiye ni kintu mbibona kuko ikintu twemera buriya ubutumwa ubutumwa bw'imana twakundaga indirimbo za kizito mihigo tugakunda indirimbo ziki kandi ntabwo ritwo gusa kuko fpryazikundauhantu henshi mu bigo by'amashuri na kae mupeniki n'ibiki byinshi cyane ariko iy fr mufubianyhoaizreoburya ikirimo umwuka w'imana byanze bikunze hari icyo kigaragaza kigaragara nukuntu zasanga hari icyo byatanze buriya ntago bantu bakwirwa babi ukuri kuzagaragara kandi gutsinde kuri ibi bintu nagiye mbivuga rero ko twagendaga abantu babona kizito kenshi ariko burya umuntu urimo umwuka w'imana iyo atabarutse hari ikintu kigaragara ko gihindutseho aribyo ubona bigiye bihindutse ngira ngo twarabonye ku isi cyane hano hano mu rwanda haba ari hehe buriya nawe hari ubutumwa bwe bwongeye no kumenyekana ntabwo kuri cya tukizi n'indi tumwe yatangazaga hari n'icyo byahinduye cyane hari n'umuntu twigeze ubwa ngo ati “ tukubakiza kizito yapfa ni benshi cyane tuganira ntibyagenze kuri we yumva nyine ukumva ko ibyiyumviro n'imitekerereze y'abantu byahindutse n'uburyo kuba barebye harebye isamuwe ahantu nyine harebye n'ahantu akavuga ati burya ibishyamba ntabwo ari iryero ni ukuvuga rero burya ntibyame ni ngo byaba byavuze ngo kumena igipimo ugamije kugabanya ubushyuhe kandi aricyo cyagufatiraga umuriro ntago twagakwiriye kwirwa ku muntu kuko ngo yavuze ibi n'ibi twagombye kumva umuntu ibyo yavuze twabona ko ibintu yavuze yabitewe n'uburwayi twavuga nka twabona ko yabitewe n’ukuri afite kandi ukumva ubukuri kandi ukanagukurikira ndetse mukanaganira ukavuga uti ukuri hari icyo twatugezaho twese muri rusange kugira ngo tubashe gusananirana no gutahiriza umugozi umwe si ibyo ngibyo byose kizito ni uko nguko ariko abari kwiruka mu bye bose nyine reka dusenge imana dusenga imana hari icyo kandi ikazagira ikizafasha abanyarwanda abanyarwandakazi aribo bakunzi bacu bakunzi ba kizito n'abandi bose ba bavandimwe kizito yari ikintu cy'ubukirisu cyane cyane yaririmbaga ikintu cy'ubukirisitu ndetse akanaririmba n'izindi ndiri mubona zihuza imitima yawe imitima y'abantu ubona ko izi tuye ubona ko ari n'umuntu uri kirisitive cyane ari umuntu wakagombye no kugeranya ndetse n'umunyapolitike n'ubwo ko ari umukirisitu kuko yigishaga ibintu byiza cyane buriya rero aravuga ngo ntabwo ushobora ngo gutangaza ubutumwa ngo kandi ngo uri iki ngo uri umukirisitu ngo uri umupadiri ngo iki ngo ari ibintu utagombye kwinjiramo mu bintu bya ikizima burya politike tugomba guhorana ni politike y'ukuri ntabwo uzabona abantu barengana cyangwa ubone nta bumwe n'ubwiyunge cyangwa ubone nta kintu utinya kubivuga ngo nguna gukwinjira mu bintu bya politiki si ibyo nibyo zurumva bibaho none se iyo utangiye wigisha abantu n'ubundi ni uko babyigisha ahubwo babigoreka ngo ndashaka kugenda nk'uko yagendaga murwanya akarengane karengane kurenganya n'ibiki burya n'ubundi kandi uba ubona uri kubivuga kubera ko nyine hariho akarengane ariko uhagombye noneho kudenonso ukavuga ubertoma nkuko yavugaga ati “ rwose bantu bana bici baje uci ibintu nk'ibyo ngibyo ibintu byoroshye rero ibintu biragenda bihinduka ukundi bihinduka bihindura isura umunsi ku munsi ariko icyo dusenga imana buri gihe muri abanyarwanda kugeza iyi sa waduha tukumva ngo fpr yahindutse yavuze iti abanyarwanda hakazi aho muri hose ku byo twabahemukiyeho abantu iyo bagiye kwicuza ibyaha iyo bagiye imbere ibyo twacumuye byose ibyo twakoze ibyo twirengagije gutunganya n'iki byose ukabisaba imana imbabazi nayo dutomboye ikabisaba imana imbabazi ikazi ikanasaba n'abanyarwanda ati ibyo twirengagije kugira ngo tubakore twagombye kubikora n'ibyo twakoze nkana mu tubabarire turebe uburyo ibintu byajya reka nda barabyumva se ariko nta kibazo wenda hazagira igihe si ngombwa ko umuntu abyumva niba mudashaka kubyumva igihe kizagira mu byumve ariko ikibazo ni ukubyumva ntacyo wabikoraho kandi hari igihe cyo kugira ngo ugire icyo wabikoraho bakunzi bacu rero bakunzi b'urubuga Ganza ndetse no n'ukuritsinda tuba turi hano rero kugira ngo tuvuga tuti twungurane ibere ibyo bitekerezo ku manteri zanyu abari mu gihugu rero ndetse n'abari hanze yacyo mukomere cyane rwose turabakunda iyo turi kumwe iyo twungurana ibitekerezo ni ubufasha ubwo aribwo bwose mutugenera mu rugamba turi kurwana urwo aribwo rwose abantu bari kurwana urugamba rwinshi abanyarwanda abanyarwanda bari kurwana urugamba rwinshi iki kiganiro tugikoze tuba tugikoze umunsi umwe wenda tukagishyiraho ku bukeye bagikoze ku munsi bibuka cyangwa se hari isabukuru ya kizito mihigo kizito mihigo mbona harimo urugamba rwinshi cyane mu bya kizito mihigo rwose ariko buriya kizito mihigo ntimugire ubwoba nubwo harimo urugamba rwinshi hari abantu bari kurwana harwana ku bintu bya kizito bamwe baterana amagambo burya ndababwize ukuri byanze bikunze hari uzahasebera mu bantu bose barwanira ibya kizito hari uzahasebera gusa ariko hari ikintu nabivugaho cyane buriya kuri iyi nabivugaho gatoya wenda kugira ngo tujye muri yasije turamuzirikana kizito kizito burya hari igihe umuntu apfa ahubwo akaba ariho hamenyekana ibye cyane cyane hari n'abatabagabana muzi cyangwa bazi ibye yagira ibibazo ugasanga nibwo abantu bamukurikiye cyane n'igihe umuntu atukwa yatuka ugasanga nibwo abantu baje kureba uwo muntu watukorewe cyane na kizito ariho byatumye abantu bakurikira ibye cyane kandi binatera agahinda cyane kandi ngenge mbivuga njyito yari yapfa njye hari ikintu nabonye hari sirikwi nabonye ku isi mu rwanda ye hose nabonye ari akantu kagize ndetse niba utabibona hari uko mbibona ngewe gusa byari byose hari igisambu mu buryo ngo baburane ari benshi umwe aba yigiza nkana hari uwigiza nkana azafatirwa mu mateke byanze bikunze kandi rwose imanika muhana severoma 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 uko byagenda kose niyo yavuze ko ari mu kinyoma kuri iriya dosiye

kutuzi ko ibihangano bye ntabyo ntikubera iki gihangano cyo tugishyiraho kandi ibyo abandi iyo ari ibyo gushyiraho ukabona nta kibazo ariko washyiragaho n'akawudiyo k'amasegonda ngana wajya kubona ukabona barenze ukabona koko babiborotse biriya rero mbyita nko ku butumwa ubutumwa budahita kandi bwa atarigeze avuga ngo ubutumwa bwanjye ntibuzahita ahubwo we yarifuzaga ko ubutumwa bwe bwahita hariya rero buriya nkondana nk'abantu wenda bashobora kuba bafite agisesi kuri biriya bihangano bagakwiriye agakwiriye kubireka bigakwira isi hose biriya ni nk'uko wafata ari umuntu yajya kuyisoma bakamuhoma amaso niba hari ubutumwa bwiza ubutumwa bw'amahoro ubutumwa bwigisha abana ibintu byiza nta mpamvu yo kugira ngo abantu baboroke ubwo butumwa ni ubwo nguko rero ukizita aho uri imana iguhira uruhuko ridashira kandi ukomeza uzirikane abo wasize mu isi natwe turakuzirikana cyane ariko wowe ubu uri mu wageze aho ugomba kugera nyine ahubwo buryo ubabajwe n'abasigaye mu isi y'ibibazo ari bo bari kurwana bakagombye kumvikana ndetse no kuri nyakuri bakakuvuga nk'ukuri aho kugira ngo bagore ku kuri bakuzi ndumva ari ku icyo ngicyo nuko rero bakomeza urebe ibyago wasize mu isi ibibazo wasize mu isi intambaro wasize mu isi urugamba wasize mu isi akenshi nagera nk'undi akuvuga kubya kizito kizito yari umuntu w'umuhanga cyane njya nibuka nyine ahantu ntunda kugarukaho cyane cyane ikintu ngewe hari igihe kizito ajya gusohora indirimbo hari umuntu umwe mu bantu bamukoreraga yirukanye amaze kumwirukana mu ihangane gato ari uyu munsi tubyo turabizamo wenda reka mbanze nkashyire mwasaseze nyine kuko ari umunsi uhura bo yirukana umuntu birambabaza kizito ure icyo ugenda ntiyiva muri gereza ntabwo kizito uriya akenshi buriya ntabwo nanakundaga cyane cyane no gukurikira ibintu bye numva ngo kizito mwumva ko ari umubare kizito nyine mwumva ni kizito wa kera bajyaga bakunda kuririmba bo yanazaga muri gereza ngo kizito yaje gucurangira abantu bo muri gereza nkiryame ngeze hanze rero nkubitana n'indirimbo ze nkumbona indirimbo yitwa ngo wantare we mbona arayipfina cyane ati wantare we yunatekerezaga intare rero nkunda kureba firime arigenjya kureba firime z'inyamaswa nkareba ukuntu intare igira utundi dusimba dutoya utubage turyigira guti avuga ati kizito ririmbo intare ngo yageze gute avuga ntiyintare ariko rero na kizito risimbiyezi ko intara ari kuririmba bizagenda neza kuko burya kuririmba intare eeee korora intare mba utaje kurangira rero kizito nshishozi zitomana ntarengere imfungiye politiki ntarengere umwopoza nza kumva ibintu njyana ngendan byumva nkaganira n'abantu twajyaga burya muri gereza kavuga ati mujye mutunga ahantu hantu cyane cyane kamera hari abantu bafungiye ibitekerezo byabo bya politiki ati bari abantu buriye nijiste bari abantu ba bande bose bari abantu bafungiye ibitekerezo bya politike ati bariy abantu nibantu b'abagabo kubera ko igihugu kidafite kizito niko yavugaga igihugu kidafite opoio kuberako abantu byanze bikunze bagomba bari mu bitekerezo kuburyo abantu ybahuje ibitekerezo gutya kumurongo murongo ku buryo mbega hari mwe umuvuga kuti mugendere gutya kumurongo murongo nti habi harundi waza ngo mubwire ati ibingibi ngibi byanze bikunze niba azanye ibitekerezo bibi ntihagira abantu bashobora kugwa mu rwaba yanga ariko hari abantu bacallenginga undi muntu bakaba bamugira inama mubwire bati ibi nibi byagombye kugenda gutyo abo bantu burya baba ari abantu bo kubaho abantu bagiye bafungiye impamvu za politike ati buriya baba bari mukuri kuri kuko hari ibyo babonye binyuranyije binyuranyije bitari byiza bakabivuga bakabizira atiriwe wari ahantu mujye mubagaruramo cyane mu bashyari kuko hari narakumvise cyane cyane ku bantu babaga bari kugira gutya hari umuntu wigeze ku kanya nyuma byaje kugira bite hari umuntu umwe yaje kwirukana muri aba tishati we nta gurisiliyasi ibintu ngiye kujyamo nta gufi nyine urumva ko hari ibyo yashaka gukamufura nk'amabanga ye tujisite kugira ngo abanza bishyire ku ruhando umuntu ahazambwa ati kizi tu inuma ati inuma yanyirukanye yakwirukanye gute si tuyambwiye ngo wowe ntihaguri siriya sinaguriseriye ibintu ngeye kujyamo wowe tu bonataje mbo ati nda none ati ese ese yaba yakwirukanye kubera ko tuze kuko kizi turamubonaho umuntu wo muri efuperi nyine kubera n'izondirimbo niryo ati simbiza tuyandasanga nza kubona indirimbo yasohoye ngo indi gisobanuro kiri upfu mbone ukuntu kizi tuba mukugize ndavuga ngo ni kizito burya yari umwe yarashaka kugira ngo ashyire ku murongo ariko kuko kuko yarebaga abantu babo ari kumwe kavuga ati uyu nguyu ashobora kuzabivuga ugasanga ibyanjye bipfuye mbere yuko bigira gute niyo mvu burya yabanje kugira gute yabanje kujonjora aho ngaho rwose neza mvuga ni burya kizito aratekereza ni ngo twabonye kizito nyine bagenda bamufunga gutyo zaza kumufungura bizakurangira kizito twumva ngo bamufatira mu majyepfo ngo bayibyize gute nuko kizito yaraburanye bwa mbere yaburana wasigaye umuntu umwe mu ishumi za kizito mu rubanza rwo rwa mbere hari ishumi imwe bakatira imyaka makumyabiri n'itanu ifungiye hano mu rwanda ifungiye hano mu rwanda ni uw'ubungubu rwose ni umuntu urebye ntabwo yishoboye ntabwo yishoboye kuko ngerageza kumukurikirana mu buryo tuba dushoboye uburyo tuba dushoboye ntashimire wenda harimo abavuga batufasha wenda batigerageza kugera gute ariko ntabwo ari uburyo wavuga ko buhagije biterwa n'uko natwe tuba duhagaze ntabwo iwacu mu ishyaka ryacu twavuga ngo dufite kuko tuba dufite abantu benshi bagize ariko nishimiye uko ameze muri gereza buriya ni ukuvuga ngo umuntu bita ishumi ni umuntu muba mwagendanye ku rugamba cyangwa se mwababaranye we barababaranye nyine bananabura urubanza kizito baje kumurekura ariko ubu ngubu bamugatiye venisenke arafunze kenshi rero tujya tubona mesaje n'igihe bafata amatelefoni akaduhamagara akabwira ati rwose igifu kimereye nabi akunda kurwara igifu cyane akunda kurwara igifu akamererwa nabi bisaba rero ngo ajye abona nibura ikintu gishobora gusimbura ibigori abari kurya hariya muri gereza tugerageza uko dushoboye ariko ntabwo bihagije icyo ngicyo rero abakunzi ba kizito mu cyumve abumva bakunda kizito nkumve ko afite umuntu bababaranye afite umuntu w'ishumi uri muri gereza ariko bitameze neza tumukunde dukunde tuzirikane kizito ariko tunazirikane n'ubu wasanga ubu ngubu ari ubutumwa kizito ari kumva kugira ngo mubabwire mubyumve yuko ari umuntu wishumiye uhari tugerageza kugira ngo mu bushobozi bwacu dufashe ariko ntabwo bihagije kubera ko natwe ubushobozi bwacu budahagije ni uko nguko ibintu bimeze ubwo rero ntazadupfane kuko ubuvuga ubutumwa wese yagira gutya tufasha rero abantu bagiye bari mu magereza agiye anyuranye menshi kuko harimo abantu benshi bababaye twigeze nababwiye yuko hamushize nigihe kinini kinini narabibabwiye kuri videwo natangije kuri youtube yanjye vuga nti iyi ni videwo y'imfungwa ni ukuvuga ngo njye nakanguriraga abantu kugira ngo babashe bafashe imfungwa mu magereza hari mu bihe binakomeye bya kovide ntugire ngo uwo mushinga wararangiye icyo gikorwa ntabwo cyarangiye ariko ntabwo twakwiriye gucika intege nbibutse yuko tugomba kugerageza nk'abantu b'abagabo niba unywa icupa amacupa icumi jya ugerageza niba ufate icupa rimwe uva ugutiri reka ndebe uburyo naryohereza muri gereza ntabwo uzohereza inzoga ariko ufite uburyo ushobora kuzirikana abantu bari muri gereza twebwe rero ngewe ku ruhande rwanjye cyangwa se abashoboye kuba bamfasha batireba abantu bababaye ntabwo nita ku muntu ngo nuko ari imfungwa ya politiki akenshi iyo nzi ko ari n'imfungwa ya politiki nzi ko hari uyigemurira nshobora no kutagira icyo nyimarira aho uba mfite amakuru muri gereza y'abantu bagiye bababaye kandi nkaba nk'abari bongeragute mbasha gusoma mu bagore hari abamaze mu imyaka myinshi bagiranye n'imiryango yabo hari abafatirwa hanze y'igihugu bakaza imiryango yabo banayisize hanze hari abaturuka za kongo wowe urumva ko baranagiye n'imiryango hari n'abagira ino n'imiryango ikagira uruhu rwo kubasura ariko bose twagiye tugenda tugerageza kubageraho mu buryo bugiye bunyuranye rwose tujyenda tugira tukigerageza simi rero hari abajya bakavuga bati mwizerwa gerageza nubu buryo dore icyo tubashije kugira n'abandi rero mukomerezaho kandi ngira ngo bizarushaho kuba byiza ndumva igikorwa cyiza rero twavuga kizitoya dusigiye cyangwa se ishusho y'urukundo kuri icyo kintu kuri icyo kintu ntibabwize ukuri ni uko twakagombye kugira urukundo twagombye kuzirikana abantu bababaye si izitoya igisha urukundo dukundane Turabikikora se niba tutabikora rero muri rusange ngira ngo mbabwire yuko kubikora ari ibintu byiza no kutabikora ni ibintu bitari byiza nshuko nguko se ntumva rero mu byo twakagombye kumenya ari icyo ngicyo maze tukazabasha kugira gute te tukazabasha kuvuga ngo yadusigye iyi ishusho kuko natwe tuyikurikize two kujya twikunda cyane guhikunda nibyo kuko ni byiza ariko gukunda mugenzi wawe nkuko wikunda nukuvuga ngo tugomba kuzirikana n'abari mu bibazo kuko abatishoboye ari benshi kandi bakeneye impuwe zawe nuko rero reka tugane ku musozo tubashimira uburyo mwakurikiye iki kiganiro cyacu tubabwira tutimukomere cyane kandi dukomere ku isengesho ku isengesho dusaba ikizito dusaba abamara y'i barinzi bacu nkumva twongere ibihe ntabwo ibintu byoroshye ntabwo ibintu byoroshye twongere ibihe byo gusenga abatabishoboye dusengera abandi tujye tugerageza nibura uruvuga da uri nk'ijuru ujya ugerageze ntunanirwa nyine n'igihe wibuke usenge ariko ni uko ukuntu mukomererero kandi imana ikomeza ibarinde kandi rwose tunanasaba cyane cyane abantu ibihangano bya kizito bikwiriye kurekurwa kurekurwa abantu bakabikoresha abantu bakabikajya hirya no hino ubutumwa bugahitahita mukomere cyane rero ni mwizerwa mwaganiraga imana ibarinde mwizerwa i kigali mu rwanda perezida pisi mbera kuri ubaganiriza kandi mwarimo muganira ikiganiro ni akagaruka mukomere cyane dukomeze dusenga imana kugira ngo idufashe mu bihe n'urugamba turi kurwana mo cyawo